tsunami Hezekia gihe kiraje ararwara cyane maze Yesaya yumvishwe rihamagara riti yewe Yesaya indangutumbe kwa Hezekia ugende umbwirire Hezekia ati yewe Hezekia ragibya we byose kuko imbaro urwaye itazakira maze Hezekia kibyumva aca bugufi arasenga maze Imana yumva gusenga kwe imwongerera imyaka cumi n'itanu kubw'imirimo ye dore izuba rirarashe dore ukwezi kuramuritse iki ni cyo gihe muvandimwe ufite ngo ukore imirimo yawe dore izuba rirarashe dore ukwezi kuramuritse iki ni cyo gihe ufite gukora imirimo yawe aje se iyopa asanga abantu benshi barira batitabita yadufashaga none dore yatuvanywemo maze Petero arasenga tubita maze arakanguka kubera imirimo myiza yakoze avuga kumbera azuru gendo rwawe gori mirimo shuti kora kora gori mirimo kora kora mirimo ya wisavuga kumbera azuru gendo rwawe gori mirimo hachibona gori mirimo dori zuari rarashe kuramuritse iki ni cyo gihe muvandimwe ufite ngo ukore imirimo yawe dore izuba rirarashe dore ukwezi kuramuritse iki ni cyo gihe ufite ngo ukore imirimo yawe ufite imirimo ufite imirimo ufite imirimo Je t'offre mes mots, et s'offre mes mots, offre mes mots. Les accourentiers, offre mes mots, offre mes mots, offre mes mots. Je t'offre mes mots, offre mes mots, je t'offre mes mots. Les accourentiers. Yeah.